Murakoze cyane cyo navuga nuko kwa kundi bavuga mu Kinyarwanda Imana ntirenganya. Donc twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Ngira ngo niyo kipe yahuye n'ibibazo byinshi cyane, byinshi. Hanyuma abanyamakuru ntabwo mwatworoheye akenshi ariko twakoze uko dushoboye turabikemura. Kandi ibibazo twasanze katubisanga tubizi. Twibwira ko tubizi byose ariko twaribeshyaga twasanze bikomeye cyane ariko twahanganye nabyo turabishobora icyo navuga insinzi rero y'uyu munsi by'ukuri ntabwo twebwe cyo bugiye uko nyizuko nayikuriyemo ntabwo ari ikipe yikubita mu gatuza ubundi ikora umurimo wayo ngira ngo no mu ntego za Kiyovu harimo ijambo ryitwa victoire nubwo gutsinda. So gutsinda rero twebwe iyo dutsinze bwo tuba twujuje ya ntego yacu. Nicyo cyabaye uyu munsi. Nta bindi bintu mbona navuga. Twakoze akazi ugomba gukora nyine kari kenshi kari kagoye, kari kagoranye. Hanyuma rero byatugeje uyu munsi byabaye turabishimira Imana, turabishimira nyine n'abakinnyi bacu. Hamwe n'ababatoza kabishimira n'abantu bose batwizeye si benshi ndebye uko twatangiye ariko ngira ngo buhoro buhoro bazagera babona ko wenda ko hari ibyo dushoboye buri munsi yari intango ubwo tugiye gukomeza n'icyo numva navuga murakoze twasanze ikipe yasaga naho yagiye mu bibazo bikomeye kuva muri season ishize ibibazo bya mikoro ibibazo by'abakinnyi bagiye batatana ibibazo bya discipline y'abakinnyi kubera nyine ibibazo bya mikoro abari bahari baragerageza uko bashoboye dufatanya nabo turagerageza turangiza saison ngira ngo muribuka ko mwe mu bikurikirana umunsi ku wundi imibare yerekana ko tugiye kugera mu cyiciro cya kabiri ngira ngo nta benshi batizeraga ko tuzagisimbuka twabashije kubigeraho ibyo ntawe wabibonye ngira mwagize ngo ni hazari iri kubikora ko ntabwo ari hazari ni determination yacu yatumye bigenda kuriya ibibazo rero by'imanza za FIFA bandi za FIFA nyinshi ngira ngo 8 miliyoni hafi 140 z'ibihano byo rero byari bikomeye cyane uko byerekana ko nitabikira tuzabasha no gusubira mu kibuga ariko twabigenje buhora ikibazo ku kindi umunsi ku wundi tubigeraho ntabwo birava mu nzira neza nubwo kubitureba uruhare rwacu twarukoze ariko nyine mwabonye ko ikipe yakinnye uyu munsi haburagamo abakinnyi 8 kubera ibyo bibazo turizera ko iki cy'umuntu kirangira nabyo byarangiye nabaguye ko uruhare rwacu twarurangije hasigaye uruhare nyine rwa FIFA hanyuma ubundi turizera ko ikipe twaberetse uyu munsi izaza mu isura nshya mu mukino utaha ubwo nabyo tuzamenya uwo munsi ugeze urugendo rwo gukemura ibyo bibazo bigeze mugiye guhuza gute uyu mwaka w'imikino mushaka uburyo ibibazo bitakongera kugaruka muri Kiyovu Sport muri uyu mwaka turizera ko nacyo yaduhagurukije ko twanyine kuri ikipe muri ibyo bibazo urumva ntabwo turirinda kuvuga ngo ibi ni ibi ngo utangire tubikwite mu gatuzo ko nabwiye mu kanya hari akazi ko gukorwa ibyo tugerageza tuba twizeye ko wenda ari byo bisubizo bihamye niko tubyizera rero hari akazi bo ntabwo twatanye uvuye ngo byaranye ngo twatsiritse no gukomeza kwikomya nyine n'ababyibaba nk'uki no kwirinda kugira ngo nyine ntitugwe mu makosa nk'ayo nk'ayabaye mu bihe byashize ubwo rero tuzakomeza dukora akazi ni kenshi namwe mutugire inama
burya niyo mutunenga mu kuma benshi ngo ntabwo akunda kunengwa ku maradio na televiziyo n'izindi media ariko biranatwubaka ibyo bintu akenshi abari mu inama so ntabwo byose biba negatif ikibazo cyaho ku kiroroshye okwi abakunzi ba Cyuvu bifuje kwagaruka muri Cyuvu abanza gushidikanya hashize igihe kirekire kwanza kuko abantu bifuje kwagaruka muri sezo ishize hanyuma ntibyakunda aza none hambira rero aza kuza haje turaganira ibyo yifuzaga ntabwo byari mu bushobozi bwacu kuvugisha ukuri ntabwo ari habundi bazako atari ni sibibi so ukwi twamweretse kuri kwacu dufite ubushobozi dufite nawe yifuza ibindi hanyuma ndetse tugira nibyo twumvikana ariko ubwo hari mu waje yenda ku isogonda rikurikiyeho amumurika ko ibyo yifuza we yabimuha aramuyoboka nta kindi kirimo na ntawe twa ukwiyarebye inyungu ze kandi numva nta muntu wabimuhora ubwo niko byagenze nyine yahisemo perezida twamuwe mu mezi ashize nk'abiri cyangwa atatu mutorewe kuyobora Cyuvu Sport uwe na komite mwatoranywe twabonye ejo bundi umunyamabanga yegura ubwegure bwe mwamaze kubwakira ese nyuma yo kubwakira murateganya gukora iki kuba mwasimbuza kuri uwo mwanya ikindi naduha information gatoya ntago team manager nawe ukipe ntago tugeze tumubona kuri uyu munsi nawe uduheho information ntoya baba okay SG cyangwa se izi komite tujyamo za imipira maguru turabakorera bushake harwe n'umuntu ashobora kuba ari muri komite akaza kugira impamvu zituma atabasha gukomeza kwera yenda yabonye akazi kandi gashyashya cyangwa se yabonye izina opportunity akaba yavuga ati yewe ntabwo nyibashe kubona umwanya uhagije ubwo rero bagenzi baratekereza bakareba batese kuko tumurike agende dushobora se kumwunganira yenda kugira ngo agire igihe gihagije kuri ibyo bindi kuko hano turabakorera bushake muri ibitubamo SG rero niba ari kore umwambajije yagize ngo opportunity ituma yifuza kugenda ariko nta kindi cyabaye rero twa ntabwo twamwemere birumvikana turacyabiganiraho turacyareba niba yenda aho kazi kandi izo obligations zindi mwanya zimusaba niba hari cyo twamufasha we yenda kuko ntabwo dushaka kubaka ibintu birama ntabwo dushaka kubaka ibintu bya abantu ibintu bitakomeye so turacyaganira nawe turizera ko azakomeza nanya natwe nuko bimeze kubyerekeye team manager uwo twari dufite team manager mwaka ushize arahari n'ubu icyo dukora gusa turimo turamuha mission nshyashya muri association yacu nazishima zazikomeza ariko n'ubundi n'uwacu nta acyana umukozi wa Cyuvu nta kibazo gihari pe tuzabivuga igihe kigeze ntabwo tuzabivuga igihe kigeze ariko ni nziza ziruta izo yakoraga abahoze bayobora Cyuvu abantu bagendana nawe hafi bavuga ko kimwe mu bintu uvuga ko uzanye muri Cyuvu n'umupira w'u Rwanda muri rusange ari ugukorera hamwe gushyira hamwe bigomba guhera muri ekipi ya Cyuvu Sport abaperezida bayoboye Cyuvu kuva kuri ba Juvenali peut-être ba Theodori na generali we nanamubonye hano hari ikintu mwatangiye benda cyo kubegeranya ku buryo bashobora kuvamo ubushobozi bwa tunga Cyuvu byose bitakugiye ku mutwe iyo muvoma yaba yaratangiye biriho cyane ibyo twubakiyeho twebwe Cyuvu icyo twifuza ni munumva turi umuryango turi association ahubwo kutaba hamwe n'iryo shyano tugomba kuba hamwe niyo haba mu ukosaye niyo yaba ukosa abari uwacu nawe turaganira tugakomeranya tukomezanya urugendo hari ubwenda yakoza kubera ko yari mu nshingano runaka yenda atashobora kuba adafite n'ubushobozi cyangwa se cyangwa kuba ufite ariko bigaragara ko atabufite ariko wose turaganira agakomeza ibindi nta kibazo nta twebwe nta rindi banga ni ugukorera hamwe hari abakunzi ubwo watorwaga wijeje abayobozi igikombe ubemera ko uzabaha igikombe muri uyu mwaka wa shampiyona
ariko ntekereza ko rutarabona ibyo bibazo byari biri muri Kiyovu nyuma yuko bibonye uracyabizeza igikombe reka mbabwire nitukagiye muri filosofi nyinshi cyane yego match yose twinjira ha tuba dushaka kwitsinda igikombe se ni iki nta manota tuguteranya atatu guteranya atatu guteranya atatu ni igikombe so turi muri mu kicuro cy'ambere bivuga ngo minimum tunganya capacity n'amakipe ayose ari mu kicuro cy'ambere so natwe dufite amahirwe ku gikombe sino ntabwo twazahangaha harabakunzi ariko jyewe ntabwo numva ku ikipe yashingira ku muntu birashoboka ari amakipe ashingiye ku bantu ko nayawe ku giti cyabo ariko ikipe nka Kiyovu ni ikipe ya association ni ikipe y'abantu ni ikipe y'abakunzi ntishobora gushingira ku muntu umwe perezida trésorier umunyamabanga mukuru n'abandi bose batandukanye twese turi amakarita buri wese akora role ye uko gushyira hamwe niko gutuma dushobora kugira ikipe ikomeye ntabwo ikipe jyewe yubakiye ku muntu umwe nka Kiyovu jyewe nyiyumvamo numva ko na wa wundi uza kogeza na wundi utanga amagana agayugura amazi n'utanga miliyoni twese one voice turi kimwe so rero ntabwo jyewe nifuza icyo bishingiye kuri njyewe ko njyewe ndi mu gikoni cyo kimwe n'abo dufatanije twese turi mu gikoni twebwe turakora kugira ngo abakinnyi basohoke ku kibuga babahe prestation nziza uko bishoboka batahukana intsinzi niko kazi kacu kazi kacu ntabwo ari uko kwiyerekana ndahangaha kubera ko yenda mpagarariye abo bantu ariko ntabwo njyewe mbereho kugira ngo njye mvuga ngo njye ni Kiyovu no ndi ikarita mu zindi nicyo navuga